Wari uzi ko izina Ange risobanura umumarayika? Ariko se abitwa ba Ange bose bari abamarayika? Tugiye kubivumburira hamwe mu buryo butangaje. Mwebwe murakaza neza ku Izina By Manzi, aho dusobanura amazina mu buryo utigeze utekereza. Izina Ange rikomoka ku ijambo ry'igifaransa risobanura umumarayika cyangwa intumwa y'Imana. Ni izina rikoreshwa cyane mu bihugu bivuga ururimi rw'igifaransa harimo n'u Rwanda. Ange rishobora kwitirirwa umwana nk'icyizere, umutuzo cyangwa urumuri ruvuye ku Mana. Ababyeyi baryita abana babo kuko baba bababonamo nk'impano yihariye cyangwa bifuza ko bazakura bafite umutima mwiza n'ineza. Ufite izina Ange akenshi aba ari umuntu ufite umutima w'impuhwe, utuje kandi wumva abandi. Uzi gukunda no gukundwa, uzi kwihangana no gutekereza mbere yo kuvuga. Ange aba ari umuntu utajya utonesha, ariko buri gihe arimo urumuri, yitanga ku bandi. Kandi mu buzima aba ari umuntu abantu bifuza kugira hafi. Wakwibaza ngo buri Ange wese ari umumarayika koko? Oya, ntabwo ariko bigenda buri gihe. Hari Ange uhura nawe akagusukira ku maso ariko imbere atari ko bimeze, atishimye habe na gato. Hari n'abandi ubona basa nkaho batuje ariko imbere harimo imvururu. Hari ba come outside but chaos inside. Hari n'abo uvugana nabo ukibaza niba koko izina Ange ribabereye cyangwa riba Lucifer right version. Urumuri rujya cyane rwahoze ari urwiza. Uko biri kose izina Ange riza rifite umutwaro. Rigutera kuba icyitegererezo, ariko rimwe na rimwe umutima mwiza ugeragezwa n'iyi si ikomeye. Icyiza ni uko iyo Ange abonye urukundo n'icyizere, ashobora gukora ibitangaza mu buzima bwe no mu bw'abandi. Nubwo Ange wahuye nawe ataba ari mwiza, ntibikuraho ko Ange nyakuri ari urumuri mu mwijima. Ange ni izina ryoroshye kuvuga ariko ririmo uburemere bwinshi. Ni izina rihishe isura y'ubudahemuka, urukundo n'imbaraga zihishe. Kuba witwa Ange si ibintu bisanzwe, ahubwo ni umurage. Niba witwa Ange cyangwa uzi Ange, ntiwibagirwe gukanda like ndetse na comment uko byumva, kandi gukanda subscribe ni ibintu by'ingenzi kugira ngo ukomeze kumenya inkuru zinshi nyuma y'amazina yacu.